Uwiteka Mana yacu, tuguhaye ishimwe n'icyubahiro kubw'imirimo yawe wakoze, ugikora kandi uzahora ukora, kuko niwe miryango yose yo mu isi yitirirwa. Uyu munsi turi imbere yawe ducishijwe bugufi mu mitima yacu, kuko turifuza ko izina ryawe ryubahirwa mu mitima yacu no mu ngo zacu no mu itorero n'aho dukora no mu gihugu, kandi ubwami bwawe bukahagera gahindura byose bishya. Turi imbere yawe rero dushaka kumvishwa ijambo ryawe, Mwuka Wera turasenze kugira ngo uvugane n'imitima yacu. Sengeye umugaragu wawe kugira ngo umukoreshe iby'imbaraga, amenyereye guhagarara imbere y'amateraniro menshi akavuga ijambo ryawe, ariko iri teraniro n'ubwa mbere ribayeho kandi nta n'ubwo rizongera kubaho. Kandi nanone uyu mugoroba ni umugoroba udasanzwe kandi ntuzongera kubaho. Reka rero nyakubahwa umukoresha iby'imbaraga muri uyu mugoroba, ntaba ari uvuga ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru muri we, kandi turamwingingiye kugira ngo Mwuka Wera ubane n'ubwenge bwe, ubane n'ibitekerezo bye, ubane n'umutima we, kandi ubane n'akanwa ke, umwigisha ibyo avuga, kandi ubwo utugenderera nawe ntumusige, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mwiriwe mwese. Mwiriwe. Ndashima Imana cyane uyu munsi wa kabiri w'iki cyumweru cy'umuryango cyateguwe na Mothers Union. Ejo twarebye intego yacu ivuga ngo muhaguruke turwanirire ingo zacu. Amen. Amagambo dusanga mu gitabo cya Nehemiya, hari abantu bajya bavuga ngo ni amagambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Nehemiya, ariko ntabwo Nehemiya yari umuhanuzi, yari gavana, ntabwo yari umuhanuzi, ariko yanditse igitabo cyiza cyane. Hanyuma iki gice ndagira ngo nongere nkigarukeho kugira ngo dushobore kubyumva neza, kuko ubwo Nehemiya yari arimo gusana inkike za Yerusalemu afatanije n'abandi Bayuda, abanzi babo bafashe icyemezo y'uko bagomba kubarwanya bakababuza kugera ku ntego yo kubaka. Hanyuma Nehemiya abwira abantu ati noneho mureke twikomeze, icya mbere twambare intwaro zacu, twubake twambaye intwaro, icya kabiri tube maso turinde ibyo turimo kubaka. Ikintu kinshimisha hepfo birangira bavuga ngo abanzi babo bamenye yuko imigambi yabo bayitahuye, ni ku murongo wa 9 twasomye ejo bavuga ngo nuko abanzi bacu bumva ko byamenyekanye muri twe kandi yuko Imana yahinduye ubusa imigambi yabo, maze twese dusubira ku nkike, umuntu wese asubira ku murimo we. Haleluya. Kuko hari ikintu iyo Satani amaze kumenya yuko wafashe icyemezo yuko ibyo yakubwiraga byose utazabyemera, yuko ibigeragezo byose yagutezaga uzemera ugahangana nabyo kugeza ku ndunduro, burya ni utsimbura amaguru akaguhunga. Ikintu cyishe ingo cyazimaze ni amayeri, nk'uko twabibonye ejo, ni uburiganya bwa Satani. Satani abeshya umugabo akamucurika neza, akamurebesha nabi, akamurebesha imirari, akamurebesha hirya, agasiga umugore mwiza akajya kubwira ngo iriya nshoreke yanjye niyo nziza. Ukaba umwereka ariko iriya nshoreke ntabwo ari nziza, kuko ikibikwereka ko atari nziza ni uko igihe warongoraga umugore wawe nayo yari ihari, ubwo atari yo wafashe ubwo ntabwo ariyo yari nziza. Kandi niba waranibeshye, kuko hari abantu kubera ariko burya naribeshye, reka nkubwire, niba waribeshye hari ubuhanuzi buriho no muri ino minsi. Erega abahanuzi basigaye batinyuka bakabihanurira umuntu akaza akakubwira ati Imana yanyeretse yuko uriya mugore warongoye atari wagombaga kurongora ahubwo wawe arahari. N'abagabo biraba, kuko ibyo mbabwira byo mbifitiye gihamya, n'uwambwira ati zane evidence nayimuzanira. Umugore rwose umuhanuzi akamubwira ati uriya mugabo ufite si wowe wawe, wese ko warangije gusezerana ukarangiza kurahira imbere y'Imana ndetse ukabitangamo ubuhamya, ukabwira abantu ko washubijwe, ukabwira abantu yuko ukanarahira imbere y'Imana n'abantu, wibwira ko Imana yibeshye muri iyo parukuru yose. Hashobora kuba hari ikintu gishobora kuba cyarabaye, ushobora kuba utaruzi Imana ukijyana, icyo gihe byo byashoboka, ariko nabyo simbihamye. Buri iki kintu nkundira Imana ni uko iyo wakoze ikosa ntabwo irikosoza irindi,
ahubwo ikosora iryo wakoze igatunganya ibiri inyuma. Gorega mbere cyo bigenda. Hari abantu baba bariyoboye uretse ko no kuvuga ngo wariyoboye ugakunda umuntu kamurongora mwembi muri abapagani muri mu byaha ugakizwa. Umuntu ashobora kuzaga kubera ati rero ntabwo ushobora kubana n'umuntu udakijijwe ariko warongowe utarakizwa cyangwa warongoye utarakizwa hamuhamwirira. Ahubwo uhaguruke urwanirira urugo rwawe. Aho niho ikibazo kiba. Kuko niba ari n'umugabo udakijijwe ashobora gukizwa. Niba ari n'umugore udakijijwe ashobora gukizwa. Iyi ntego ivuga ngo nimuhaguruke turwanirira urugo rwacu ikubiramo n'ibyo bindi byose. Ntuzirukanye ngo uhunge ngo nabonye ngo nakijijwe ngo noneho twabanaga ntakijijwe ubwo nyine mbivuyemo ngo ngiye gushaka ukijijwe. Ariko mwari muzi ko muri uyu mujyi muri iki gihugu hari abagore bamara gukizwa bakimuka mu cyumba agafata ikindi ati jyewe sinshobora kubana n'umugabo w'umupagani ndetse kuvuda kijijwe ubi imibanire yawe nayo yanjye nawe ni ubusambane. Ntibushobora kuba ubusambane kuko warasezeranye. Kuba wabaye umurokore ntibikubuza kuba umugore w'umugabo wakurongora. Ariko ubuhanuzi burahari. Bye hari abahanuzi bamwe wabampa najya mbashyikiriza ribu. Oya ariko se uratekereza umuhanuzi usenya urugo rw'umuntu bene nk'uwo ngo bakwiye kumushyikiriza ribu bakamushyira mu bangizi n'abagome kandi barahari n'abapastori basenya ingo. Umugabo umwe yigeze kumbwira ati hari agapastori nzagakubita. Ndavuga ntiwajya wihangana ntuzakubita umuntu. Ati akantu kaza gakanteranya n'umugore wanjye bene nk'ako ngako ni ukugaha ribu. Nanjye ibyo nabishyigikira rwose. Nta muntu burya Bibiliya irabivuga ibi ikabisubiramo ngo icyo Imana yateranije akagira umuntu ugitandukanye. None wowe urifashe ngo uri umuhanuzi ngo uri umupastori ngo urahanura ngo urigisha icyo Imana yateranije ntiyakagira umuntu ugitandukanye. Ariko si ibyo ndi bwigishe uyu munsi ariko izo ziri muri strategi za Satani mu byo twarebye ejo. Mu ijya mbere twarebye umuyobozi wa gahunda yabisubiyemo twabonye ko uyoboye urugamba turwana narwo ni Satani. Kandi ikintu mugomba gusobanukirwa hirya ya buri kintu kiba cy'ikibazo cyose uzabona gisenya kuko Yesu yabivuze neza muri Yohani 10 aravuga ngo umwanzi nta kindi kimuzana uretse kwica no kwiba no kurimbura. He came to destroy, to loot and to steal. Kwica kwiba no kurimbura. Urera nuwo ni ngo zirimo gusenyuka. Unuko abantu benshi we iyo ureba ubona umuntu kuri imbere ariko umva ko Paul abisobanura avuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mwiju. Hirya ya buri kibazo uzahura nacyo gishaka gusenya urugo rwawe hari umwuka wa Satani. Ntidukirana n'abafite ubutwa nako ntidukirana n'abafite umubiri ahubwo ushatse nuryamana n'umuntu udakijijwe cyangwa ugahangana yabo umugore yabo umugabo kuko impande zombi ibyo bibazo birahaba. Nuba warasobanukiwe ibingibi ujye umwihanganira nimumara kuryama we no guhindura icyumba kereka niba kubwira ati nzakwica aho ngaho nanjye nakubwira no uretse no guhindura icyumba ahubwo uzahunge uve muri urwo rugo. Gera iyo hajemo ibintu byo kuvuga ngo nzakubita nzica nawe nta ntumbi nshaka. Rwose ibyo mbivuga ku mugaragaro hari abapastori bigisha ngo niyo umugabo yakubwira ngo azakwica ngo uzajye usubira mu rugo ngo Imana izakurinda jyewe no. Niba umugabo yagufasha akagukubita ku gikubita akakubwira ati ihangane ho gatoya ndakwica zinga utwawe uhunge uwo muntu na Yesu arabikwemerera ngo niba birukana mu mujyi umwe muzajye mu wundi. Kuko ntidukirana n'abafite amaraso n'abafite umubiri dukirana n'imyuka mibi ahantu ho mu ijuru ikorera muri abo ngabo. Ikindi twabonye nuko Satani afite icyitso. Yavuze ntabwiye ngo afite icyitso, ahubwo afite bibiri. Kuko nahoze mbitekerezaho kare. Hari icyitso kiba muri twebwe cyitwa kamere. Ariko iyi kamere igira n'ikindi cyitso kiba hanze. Satani agira ibyitso bibiri ndaje ndabibabwira neza. Ariko iki kiba muri twebwe nicyo giteje ikibazo kuruta ibindi. Kuko iyo Satani ahamagaye kiritaba. Iyo asuhuje kirikiriza. Iyo aririmbye kiraririmo. Ntabwo se ujye ubibona barya bose ubona batwawe batwarwa na kamere. Kuko kamere niyo Satani akoreramo. Araza niba ari umuntu w'umuhehesi alo
ariko ubwo ntabwo uno umuntu ugucira ruhande umuntu akaba arahindukiye agakurikiza amaso ariko se buri uraviramo aho akaba arakurikiye aragiye ubwo satani akaba aramutwaye akagenda akakwereka ibindi umva urwandiko rwa mbere rwa Yohana reka nihute kuko uyu munsi ndashaka kwihuta inyigisho mfite uyu munsi nayibaze nsanga ari ndende urwandiko rwa mbere rwa Yohana adusobanura neza ibyo byitse uko bikorana urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bibiri umurongo wa 15 aravuga ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi ko bimwe mu bintu bisenye ngo iby'isi n'ibiki n'ibiri mu isi bimwe mu bintu bituma umva bimwe mu bintu bikomeye bituma ingo z'uno munsi zifite ibibazo bizanamo n'agasuzugo bizanamo n'ubuhehesi n'ubusambanyi abagabo bakururwa n'abagore abagore bagakururwa n'abagabo ariko iteka ryose haba harimo ibyiza kuko ndabaha n'izindi ngero rwose kuko nkunda gutanga ingero kugira ngo umwe kujya mugira ngo ni ibintu bya bindi byifitirano byo pastori umugore yicara hano akuzura n'umugabo utaruwe ariko akaba azi yuko umugabo afite umutungo akamukurura muri divorce wa mutungo bakawugabana igice akakijyana kwa wa wundi yewe wazamfasha riri yategeko tukarihindura mu bundi buryo tukajya tureba nyirabayazana wo gusenyuka kurwo rugo nyirabayazana wo gusenyuka kurwo rugo kuko muri no minsi muri uyu mujyi itegeko ryaje rije korohereza abagore abibishwa mwinyo barari profita barikoresha nabi mwamara kuzuza inzu yaba yiboneye habararye akavuga toke fine ndamukurura muri divorce nitumara ku divorce ziriya nzu turazigurisha hanyuma nze tubirye tu umva Bibiliya iravuga ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi umuntu nakunda iby'isi gukunda data wa twese ntikuba kukiri muri we kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri ari n'irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri data wa twese ahubwo bituruka mu isi irari ry'amaso irari ry'iby'isi kwibona mu by'ubugingo ibindi byitso bya satani rwose bikomeye cyane kandi bisenye ingo uzumve n'urubyiruko iyo bavuga muri no minsi bo baragubwira tere ubu ngubu ati urukundo rw'uno munsi ati urugomba kuba rufite cash umva nibwirira b'urubyiruko muri hano umuntu nazagukundira ko ufite imodoka akagukundira ko ufite inzu akagukundira ko ufite cash uwo nunabona ikimwenteresa cyane ari ikofi ushatse wamuha karite ruje hakiri kare isi yameze amenyo kuko niba umuntu atagukunda agakunda ibyo ufite n'umuromo umwe witwaga Cicero n'umwanditsi yaravuze ngo iyi si mureba abivuga mu kiratini ngo nonome sed mea amant ngo abantu benshi sije bakunda ahubwo bakunda ibyo mfite ubwo ntabwo ari urukundo rwose ntimuzirwe munirushya njya mbyigisha urubyiruko nkabagara nti niba ugiye kwibikaho umutungo ari ukugira ngo ukurure abagukunda ahubwo ndi wowe nawuhisha nkawibikaho hajya nigendera nk'umukene bakabonda ndaho ngaho nta na kashi mfite nta n'ikibanza nta n'inzu ariko ubushobozi narabwibitseho kashi zanjye nkazibika namara kubona unyemerera ko tuzabana ukundi amubwira ntu rero ngwino nkwereke tugiye gushaka ikibanza twubake inzu tugure n'imodoka niba uri icyo gihe ngo aje yaba ari we yakundaga ntiyabaga yakundaga kashi zawe ariko ntibizabuze gukora ko nanjye ndabatera umwete wo gukora ariko ntibazagukundira ibyo ufite kandi n'abakobwa mwicayemo hano mukunda ibyo bafite ubwo namwe mwihane cyangwa n'abandi bazabyumva hirya kuko bene urwo rukundo nta mumaro warwo n'urw'isi ariko reka twikomereze ibyo ntabwo ari umunyisho y'uyu munsi inyigisho y'uyu munsi ndagira ngo noneho tujye mu ruhande rwo kunesha ejo twarebye aho turwana nabo reka uyu munsi turebe uburyo tubanesha hari ibintu bitatu nshaka kubabwira nshaka ko twitaho cyane icya mbere ingabo zose zinesha zigomba kugira umutware icyo ni cyo turi buhereho ingabo zose zinesha zigomba kugira umutware ntabwo uzarwana urugamba ubu nguru turimo kuvuga ntabwo uzarwana urugamba rw'urugo rwawe uri wenyine ngo urutsinde kuko satani ni umwuka kandi ntuzamushobora ntidukirana n'abafite amaraso n'abafite umubiri dukirana n'abafite ubutware n'abafite ubushobozi n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru ariko Imana ishimwe ko twebwe dufite umutware wabanesheje turaza kubanza turebe strategy ya Yesu
kuko buryo ingabo zose iyo zigiye kurwana zirwana zikurikije strategy ya shebuja. Burya umurimo w'umutware w'ingabo wa mbere ni ukumenya gupanga. Icyo nicyo turibuze ko icya kabiri turaza kureba intwaro zacu turwanisha. Icya gatatu turaza kureba ikigaragaza ko turi mu buzima bunesha. Hanyuma dusoze dusenga. Icya mbere tugarutse inyuma kuri ya magambo yo muri Nehemia. Nabariye abayuda kugira ngo bubake bari bafite umutware witwaga Nehemia. Ni ibintu byabaga byakomeye niwe watangaga umurongo bagenderaho. Natwe dufite umutware kandi waduhaye amabwiriza. Ibwiriza rya mbere rya by'umutware wacu witwa Yesu. Ari naryo rituma ibintu byose bishobora gukomera. Mbere yuko urinda urugo rwawe. Mbere yuko uhaguruka ukarwana. Banza ugenzura aho wubatse. Amen. Banza ugenzure aho wubatse. Kera twiga ikiratini kuko buriya mu banditsi benshi b'Abaroma akenshi wasangaga bahora mu ntambara. Nk'igitabo cya mbere twatangiriyeho twiga ikiratini cy'uwitwa Julius Caesar kitwaga De Bello Gallico, intambara na Guerre de Gaulle, ubwo ni mu Gifaransa kuko twebwe twiga Igifaransa niko yitwaga The War of Gaulle. Ahantu henshi Kayesari avuga uburyo wubaka umujyi naho ugomba kubaka umujyi kugira ngo umujyi wawe we kuba vulnerable. Mu nyandiko z'Abaroma baravuga ngo nujya kubaka umujyi ugomba kubaka umujyi witegura intambara. Kubera ko Abaroma bo niko banavugaga barafite n'umugani uvuga ngo civis pacem parabellum, ngo niba ushaka amahoro ujye witegura intambara. Haleluya. Buriya ariko nageze aho nsanga bari bafite ukuri. Kubera ko barakubwiraga ngo imijyi yose yubatse hagati y'imisozi. Nk'ubu mu myubakire y'Abaroma, Kigali yubatse ahantu habi. Ukurikije iyo sisitemu ya kera y'Abaroma, umujyi wubatse hagati y'imisozi waroroha kuwufata. Kubera iki? Wafungaga imihanda yose winjiramo, umujyi ukaba wamaze kuwurangiza. Buriya rero natwe hari ahantu twubaka ukorohereza Satani kukubakaho ibihome. Ndaza no kubibere kuko Bibiliya ibivuga. Yesu yaravuze ngo umuntu abantu babiri barubatse, umwe yubaka ku rutare undi yubaka ku mucanga. Matayo 7. Ikibazo cyabayemo ngo imvura yaraguye, umuvura atemba, umuyaga urahuha, byikubita kuri iyo nzu, bikubwira ngo niba ugiye kubaka bizakomera, banza witondere aho wubaka. Iryo ni ibwiriza ry'umwami wacu. Banza ugenzure niba warubatse aho wagombaga kubaka. Kuko ikibazo dufite, abantu benshi barubaka ariko ntibabanza gutekereza ngo aha hantu ngiye kubaka iyi nzu izakomera. Erega no mu myubakire y'uno munsi niko bigenda. Iyo ugiye kubaka barakubwira ngo banza ucukure fondasiyo ugere ahantu hakomeye, ubone gushyiraho fondasiyo. Ibyo by'Abaroma byo nuko ari imijyi bubakaga. Akenshi Abaroma iyo bubakaga imijyi bayubakaga ahantu h'ikibaya, bakayubaka hagati, barangiza bakayishyiraho inkike z'ibihome, kubera ko icyo gihe n'uwaturukaga kuraje gutera umujyi babaga bamureba. Natwe nidushaka kubaka neza, ubaka ku rutare, ubaka kuri Yesu. Kuko buriya hari ijambo njya nkunda cyane Pawulo yandikiye Abefeso mu bice 4 murongo wa 26. Arababwira ngo rero buriya nuko mu Kinyarwanda ntibyumvikana neza. Nimbisoma muraza kumva bitumvikana, ariko ngira ngo niba hari abantu bafite Icyongereza ndaza kubigarura nongere imigarure mu Kinyarwanda. Baravuga ngo nimurakara ntimugakore icyaha, izuba ntirikarenge mukirakaye, kandi ntimuberekerere Satani. Mu Cyongereza baravuga ngo uwo murongo wa 27 ngo don't give the devil a foothold, ntimuhe Satani aho akandagira. Kubera yuko ayo magambo mu Cyongereza ijambo foothold, iyo Satani yabonya aho akandagira yubaka stronghold, yubaka igihome. Iyo Satani yashyize ikirenge hagati mu rugi, hari umuntu ushaka kwinjira mu nzu wamukingirana agashyiramo ikirenge hagati y'urugi ni cadre, wamuhaho akandagira urugi akarukingura. Satani iyo muhayeho yinjirira yubaka igihome. Ikibazo nuko abantu benshi mugiye kurwana na Satani, mugiye kurwanira urugo, Satani yaramaze kugera mu nzu. Bamwe muzahagarare murwanye Satani atari yinjira. Iyo umuretse akinjira kugira ngo uzamusohore, ni umurimo ukomeye cyane.
iyo wamuhaye aho akandagiza ikirenge. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo nimurakara izuba ntirikarenge mukirakaye, ngo kuko nimuramuka mukoze mutyo muzaba muhaye Satani aho ashinga ikirenge, ashyira ikirenge hagati y'urugi n'ikadire, hanyuma be yiteguye kwinjira, kuko yinjirira mu mijinya yacu, yinjirira mu marangamutima atanyuzwe, yinjirira mu kutamererwa neza. Muzareba ibyaha byinshi bikorerwa mu ngo byinjirira muri ubwo buryo, ngo umugabo wanjye ngo ntakimbwira ko ankunda. Uwo muzi wo gusharira Satani akakuzanira undi kuririmbira, akagucurangira pe, akagucurangira akakuririmbira, kandi ubwo ngubwo yasize uwe mu rugo akagucurangira akakuyaterega, madamu uriya mugabo wawe n'ubundi n'igishema turabizi, ese ubundi buriya ashobora kukubwira ukuntu uri mwiza, ese ubundi buri bubona yakwambika ukaberwa, kandi ubwo arabikubwira uwe aryamye iwe mu rugo, wowe icyo ashaka kukugira ni iki? Ni inshoreke. Ariko yinjiriye hehe? Yinjiriye muri iyo futu horudi wamuhaye yo kutanyurwa. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo nimurakara cyangwa nimubabara, nimukarare mukibabaye, nimukarare mukirakaye, nimukarare kukutanyurwa, kuko aho niho Satani azashyira futu horudi, narangiza yubake strong horudi, yubake igihome. Ariko reka mbwire n'aba barimo hano bamaze gufatwa mu gihome, ndaza kubabwira uburyo tugisohokamo. Haleluya. Kuko ibintu byose Imana yarabiteganije n'abafungiye mu gihome. Mundu ukuntu Pawulo yabyanditse aravuga ngo intwaro zacu si nk'iz'abantu, ngo zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Haleluya. So n'uwaba avuga ati jyewe iwanjye Satani yamaze kwinjira, igihome yaracyubatse, nakubwira ngo itegure ufate intwaro zawe, ibihome ubiriture. Ubohoza abo Satani yagize imbata. Nibwira ko n'umurimo munini arawuherereye. Kuko buri ikintu gikomeye maze kubona, igisenya ingo nyinshi suko ziba zirimo abantu babi. Oya, uza abantu benshi rwose wicarana barimo kukubwira ko bagiye kudivorusa, baba ari abantu beza, ugasanga umugabo ni umuntu mwiza, ugasanga umugore ni umuntu mwiza, ariko icyabishe ni iki? Umuzi wo gusharira. Yaragiye ntiyanyurwa. Umugabo ntazi kuvuga imitomo. Ariko abadamu, njya mbyigisha abagabo, hariho nari ndimo kubyigisha, nabwo numva yarambwiraga ati umva jyewe navutse ndi serious, iwacu abantu b'iwacu ni serious, ibyo bintu byo kumbwira ngo sinzi kumukuya kuya sinzi kuvuga ntabyo nzi. Ndavuga ndeka nkubwira ikintu kimwe, ubwo bimubwiye uyu munsi ni byiza, noneho ujye utaha umufate ku rutugu umubwire uti umva sinzi kuvuga imitongo, ariko nizajya nkushyira ukuboko ku rutugu ujye umenya ko nkukunda, bas ujye uca amarenga aba bana n'ubumuga bwo kutavuga. Erega ibi mbabwira bifite ishingiro. Ariko reka twikomereza. So, urutware urugamba rwacu twebwe tuyobowe n'umutware watsinze urugamba. Kera ndashaka guhumuriza abantu bari mu gihome. Kera mu ntambara ya kabiri y'isi hari umusirikare w'umunyamerika bari bamushinze kurinda koridoru iri hagati ya Singapore na Malaysia, kuko niyo yaganaga mu Buyapani kandi kagana no muri Aziya. Noneho abayapani bari bayikeneye n'abanyamerika bayikeneye, baramubwira ati uyirinde niyo bakurasa ntuzayirekure. Arayirinda, ariko ageze aho abayapani bamurusha imbaraga ko baramwotsa kuko barayishakaga, aratsindwa. Baramufata n'abasirikare be bose barabajyana barabafunga ahantu mu gihugu cya Burma, muri Burma mu gifaransa yitwa Birimaniya. Noneho babayo barafungwa, abanyamerika bararwana, baza gutsinda abayapani. Abayapani burya bari bakomeye cyane, babateye bombe atomike ebyiri, baravuga ati nibatera ya gatatu turashira, bamanika amaboko. Baravuga ati rero twumvikane, abasirikare bacu bose bafunze, nimubafungure, abanyu bari babafunze abari bo bajya muri gereza. Ariko muri Burma kuko hari muri Aziya mo hagati, umusirikare umujenerali w'Abayapani message barayimuha bati rero butwatsinzwe, mumanike amaboko, abanyamerika bari bafunzwe mubahe uniforme abari bo kontrola ikigo. We rero aba smart yaravuga ati pure tu hano, aba banyamerika nta makuru bafite, kandi niyo babagira aba batabara bazaza batinze, reka mbe nijyaho. Hanyuma bukeye abanyamerika bagera aho ngaho bari bafungiye, bareba abarinzi ikigo bakabona ni abayapani, bareba abafunze bakabona barasa n'abanyamerika, baragenda begera koroture, begera uruzitiro, barabasuhuza how are you, we are fine, are you Americans,
But yes, muracyari ifungwa. Muri abanyamerika none muracyafunze. Ntabwo muzi uko general abajenero bacu batsinze abajenero babo. Ati ntabyo twari tuzi. Ntabwo mwari muzi ko abayapani ribo bagombaga kuba bafunze mwebwe mukabune hanze. Ntabyo twari tuzi. Wari general wabo, wa wundi wari waratsinzwe nyine. Aragenda ajya hirya ku biro abwira shefu w'abayapani ati bamaze kumbwira yuko igihugu cyacu cyatsinze cyane. Kubu we wagombaga kuba ufunze jyewe akaba ari jyewe uyobora hano. Ndaramureba aramubwira ati jyewe maze amezi atatu mbizi. Ariko kubera ko utari ubizi nari nkiryaho. Ngaho ngwino ufata umwanya wawe. Buriya rero twebwe ikibazo cyacu ntabwo abantu benshi bazi yuko umwami wacu yanesheje umwami w'abariya. Ntabwo bazi ko dufite ubutware, yaduhaye ubutware n'ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni, ukabirukana mu bantu no mu rugo. Ukavuga ngo Satani ndenda kukubwira ikintu kimwe, ntabwo uri bugume mu rugo rwanjye. Twigeze gutaha tuvuye hano, abana barampamagaye barambwira ati tebuka. Twari dufite ba Emmanuel babiri mu rugo wacu, umwe yari umukozi undi yari umwana wacu. Noneho banterefona barambwira ati Emmanuel amadayimoni yamufashe. Jyewe mu mutwe wanjye uko nk'umubyeyi mpita numva umuhungu wacu imodoka nazamutse hano mvuga ngo ukura wa polisi mu nzira kuko this is an emergency. Ndagenda ngeze usanga n'uwo mukozi ariko nawe yari yihagazeho yarazi gusenga ariko ndeba ukuntu amadayimoni arimo kumugaragura. Ndabona amadayimoni wanjye mu rugo kwa pastor ndabanza nzenguruka inzu mbwira Yesu nti vraiment kubona dayimoni aza agakubitira umuntu wanjye mu rugo. Hanyuma ndakata ndaza ngaruka aho hari ndabumwe dayimoni ndaje tubonane. None ahangaho we wavuyemo na wundura gatoyi. Nongiye kuvuga ijwi mbona mu dayimoni yavuyemo yagiye. Iwanje mu rugo ni iwanje na Yesu. Ntabwo dayimoni agomba kuza ngo yigaragambye yidunde afate ubutware afate umuyoboro. No. Tugomba guhaguruka tukamurwanya kandi akagenda. Tukamurwanya kugeza igihe azagenda ukavuga ngo dayimoni ndenda kukubwira kuba ubusinzi wazanye mu rugo rwanyu ndabukwirukanana ubu busambanyi wazanye hano sindi buruvemo niwe uzaruvamo wicara umucyayi. Erega ikibazo nuko abakristo ntabwo twabigije kurwana urugamba ngo wicara ucyaha abadayimoni ubacyahe ariko we gucyaha umugabo wawe zitonde nutangira gucyaha umugabo wazaguha urushyi ntuha ariko ushobora kwicara uhengera aryamye ariko murambi hiche y'ikiganza ujye mu mwuka kuko buryo ibyacu bikorerwa mu mwuka unasigare no mu rugo aho gusigara wigunze ufata umugoroba wose uhindura ikirere cyo mu rugo amadayimoni amurimo nahagera azavuga ati hano hantu ikirere cyaho cyahindutse ndumva hatagihumeka neza ntiyameze neza hano ndumva ntashobora kuhakorera kuko buri yo wahinduye ikirere abadayimoni barabimenya. Haleluya. Reka mbere cyuko bikora Yesu yagiye ku musozi arasenga iminsi 40 amanuka yuzuye umwuka. Abambere bamenye yuko yaje afite imbaraga kandi yarasanzwe abi Nazareti yabagaze za Kaperinaumu yaragendaga yajyaga yajya mu isinagogi. Ariko umunsi yuzuye umwuka yaramanutse. Amadayimoni niyo yabanje kubwira abantu ati hano haje izindi mbaraga zidasanzwe hano. Uradushaka w'iki mwana w'Imana uje kuturimbura. Reka uzamanure uzahindura ikirere kiwanyu mu rugo. Uzafata amasengesho usengera urugo rwawe kandi we gusenga byanyu uvuga ngo mana ngo umugabo yaranani oya genda wicare none uhubwire Satani ngo Satani ubu ngubu hari intwaro nungutse hari ubundi bwenge nungutse ngiye guhangana nawe ugiye kumbona urava muri uru rugo ntabwo ari jyewe uzaruvamo ujye umucyaha dayimoni w'ubusinzi ndakubwira ngo uru rugo nta buturuki afite aho kugira ngo ubuneshwa ubunesha uzareba ikivamo uzareba ikivamo. Jyewe ndabivuga kera nari umupagani nangaga ibintu by'agakiza ntabwo nari umupagani mubi cyane wa nduri ndengakamere ariko nari umupagani njya mbibabwira hano nkabibaho ubuhamya hari umukecuru nakundaga gusura yari umurokore wa undi umupantekoti utega igitambaro ancien model. Noneho rero najyayo abarokore bakaza bakavuga ibintu nkumva ntibinjyamo kandi njye nkunda kuvuga abanzi murabizi ko guceceka nicyo kibazo umpaye igihano cyo guceceka nabishobora kuko nize mu iseminari ariko ubundi nkunda kuvuga. Noneho rero abarokore batangira kujya impaka nanjye nkajya impaka nabo bibereye mu byabo ni mu rugo rw'umurokore genda ndaho ngaho ndi rutiri w'umupagani nkajya impaka ujye Imana ibwira umukecuru ibicishije mu muhanuzi ariko ngo uzi impamvu uyu muhungu azi wawe Imana yaramuzanye ngo umusengere azavamo umukozi w'Imana. Mama Mia umukecuru yafashe izina ryanjye ari kwiza ahantu hose basenga ikirere cy'ubwonko bwanjye kirahinduka. Hanyuma nza gusoma bibiliya mbona Yesu ndibaza kuki wundi ntajyaga mubona
ikirere cyari cyahindutse. Ndakizwa, nagi nasubiye mu matyazo kureba mukecuru, mwita mukecuru, ntarwo ari n'umukecuru, nuko mvuga gutyo gusa. Ariko nyine umuntu ungana na mama wawe nyine ubwo bari mukecuru. Umuntu kubyaye nyine twamwitaga mama, ubwo ndi umupagani. Aransengera imyaka itanu. Urugamba yararurwanye, umunsi nakijwe nkajya kumuha ubuhamya. Umva, mbabwira ubundi uwo mukecuru iyo yambonaga. Cyangwa uwo mudamu reka niko mwita umukecuru, ubwo ntabwo yari umukecuru. Icyo gihe yari mu myaka nka za 40 cyangwa 30 na. Nka 40. Noneho, iyo yambonaga yarijimaga. Akijima rwose. Kuko yabagazi yuko haje dayimoni. Erega narinzi kuvuga. Narinzi kuvuga n'abarokore harabo twicaranaga bo bintege nke kabemeza. Ariko arasenga umunsi nagiye kumuha ubuhamya. Nabonye umuntu wanesheje. Umukecuru natangiye kumubwira nti mama, ntuzi yuko ubu nakijijwe atoya. Atumva yo muhu. Ati ibintu nakubwiye ko ibintu by'agakiza ni ubugingo n'urupfu, ntabwo bikinishwa. Rebwe ntabwo ndimo kubikinisha rega, n'ubu mbeze nabo ubwo naciye ibintu. Ndimo ndabwiriza ubutumwa ndakora umurimo atoya. Icara hasi ubimbwire neza. Ndicara uko mubwira nkabona umukecuru arimo noneho aragenda ameze nk'igipurizo bapompa. Nkabona umukecuru arimo araguka. Nkabona umukecuru arimo aracya. Nkabona umukecuru arimo aranezerwa. Ageze baratimbira aramfata, aranzunguza, avuze mu ndimi, arahanuye. Ageze umukecuru afashwe n'iki? Arangije mu buhamya. Arambwira ati maze imyaka itanu musengera. Maze imyaka itanu ndwana n'abadayimoni bawe batashakaga agakiza. Maze imyaka itanu narakwirakwije izina ryawe hirya no hino ngo bagusengere. None uyu munsi ndanesheje. Haleluya. Kandi ahita ambwira iby'Imana yamvuzeho byose. Arambwira ngo naragusengeye. Imana yarambwiye ngo uzavamo umukozi w'Imana, ngo umuntu Imana izakoresha. Niyo mpamvu nagusengeye, kuko Imana yarambwiye ngo neku kureba ukundi, nubwo uwangaga iby'agakiza, ariko Imana yari yarambwiye kuzaba umukozi w'Imana. None uko uzajya uzi butari, ntuzagira ahandi urara, ujye uza urare hano. Intambara yo kubohoza umuntu. Intwaro zacu zigira imbaraga zo gukubita hasi ibihome, kuko umwami wacu yaranesheje. Nushaka kwirukana Satani, banza ugaruke kuri Yesu. Ikibazo dufite abantu benshi iyo mwahuye n'ibibazo mu ngo, icya mbere mukora, Satani arabanza akabavana kuri Yesu. Wamara kuva kuri Yesu, akagukubitira aho wagiye, akagushyira mu kaguni, akagukubitira mu igunira. Z'expresse y'abajeni bakoresha uyu munsi ngo kumukubitira mu igunira. Shyira mu igunira, kukwitira mu igunira. Kaguni yari akagufungiramo, akagukubitira mu igunira utari bw'inyagambure. Banza utere intambwe, usange Yesu, wikomeze kuri Yesu, wuzure imbaraga z'umwuka. Nuragize ukubita amadayimoni uzareba ikizavamo. Agira ngo tujye ku cya kabiri cy'intwaro zacu. Kuko izi ntwaro zacu ni muzumva. Paulo yanditse mu Bakorinto ba kabiri ibice 10. Abakorinto ba kabiri ibice 10. Ndagenda mbibabwira kuko nabonye benshi bafata note. Abakorinto ba kabiri ibice 10 kuva ku murongo wa gatatu. Aravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, kwe ntiturwana mu buryo bw'abantu. Haleluya. Hari abantu njyamo n'abazunguza za Bibiliya bagakubita abantu ngo bafite abadayimoni. Ntugakubita abantu, twe ntiturwana mu buryo bw'abantu. Niba umuntu afite abadayimoni, hindura atmosferi yaho ari. Uhuzuza imbaraga z'umwuka urebe ngo abadayimoni baribwiriza bakagenda. Ibi nabaho ubuhamya tukarara hano. Twigeze kujya gusengera umuntu yari afite amadayimoni akomeye. Hariya muri Muhanga twari twakoze igiterane. Noneho dusengera abarwayi. Umukobwa yari afite amadayimoni aramuterura mukubita hasi arahwera. Dusengera abandi barataha turamusigarana. Kuva saa 11 kugeza saa 6 ijo turwana n'umudayimoni. Neza yatujujubije yanze. Ngeza bamubwira ko twari hamwe ko n'igihe wari umuyobozi wabo ndabwira noke, reka mbere cyuko tugiye guhindura ibi bintu. Uyu mudayimoni ni mu mwihorere. Mureke twisengera Imana duhindura ikirere. Turicara dusenga Imana, dutera worship, turaririmba, turahimbaza, turasenga. Tukajya tugenda twabwira dayimoni, mudayimoni, niba uri bugumana natwe uragatoye. Turenda kukubwira ko tugiye kumanura imbaraga z'umwuka, ushatse wavamo hakiri kare. Buriya abadayimoni bo bazi no kumva ikirere cyahindutse. Dayimoni ageze aho ngumva ngo nahanganye n'abarokore mwebwe muranshobeye. Ngo ndagiye ariko reka nsiga mbabwira ibanga ryanjye. Ngo uyu mukobwa baramumpaye. Ngo afite imyaka 4 se yararwaye. Ngo hanyuma aza kwivuza bamuduha nk'igitambo. Ngo ni wabo baranyubakiye mfite ubuturo. Ngo ubuse ko munyirukanye hano ntansanga mu rugo. Mushyira mu modoka turamujyana. Cyakora kubera ko hari ninjoro hari no mu gihe kibi cy'abacengezi. Turamutwara tumugejeje wabari hirya hitwa za Mushubati.
turamujyana tumugejeje yose aza yarakaye afite n'inkoni, sinzi niba ari n'inkoni cyangwa cyari icumu kuko hari nijoro. Aza avuga ngo wandaya we ngo noneho uzanye n'abafite imodoka, ndabwo numva rero nkubwire mubyeyi gito, uyu mwana yaturuhije ijoro ryose kandi niwe yazize, afite imyaka inaho wagiye kwifuza ntuhaze, ngo nimumbabarire ntimunjyane kumfunga ngo rwose ngo n'uburyo amagara yaterewe hejuru. Ni amagara yaterewe hejuru utanga y'umwana ukiza yawe, ni ibintu wubakiye hariya mu mirambizo. Ejo uzahamagara abantu babisenyera biva hangana, ubundi bizakumaraho abana. Buriya ntabwo nzi niba yarabikoze kuko abantu baranabikunda. Shuka sinzi ikintu mukundira amadayimoni bakabyubakira bigatura, wasanga na hano harimo bafite iwabaho babyubakiye. Nta iteka ryose iyo mvuganye n'abanyarwanda nsanga hari abafite ababyubakiye. Gusa erega burya za karande zidukurikirana ni nyinshi, hari usanga bafite za karande zo mu barangi bazunguza imitwe bakangaho, hanyuma mwazagira ibibazo mukagira ngo n'ibindi. Umuntu ufite abadayimoni bo mu barangi bisaba imbaraga kubirukana, ariko nabo baragenda fata imbaraga ubanze ujye muri Yesu wambikwa imbaraga, nurangiza ufata intwaro zawe. Pawulo aravuga ngo twebwe ntabwo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, intwaro z'intambara yacu si iz'abantu. So ntugomba gutinya ngo ugire ubwoba kuko intwaro si zawe, intwaro z'intambara yacu si iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana. Urumva imbere y'Imana zigira imbaraga zo kugira gute, zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Kubita hasi ibihome byose ukabiba, nkumva Satani reka nkubwire, kiriya gihome wubatse ku mugore wanjye, kiriya gihome wubatse ku mugabo wanjye, kiriya gihome wubatse ku bana banjye, ntabwo nzanyurwa kitaravaho. Niyo byamara imyaka kizahirima, niyo byamara imyaka wowe ntuzacika intege, niyo byamara imyaka kizahirima. Ikibazo nuko rimwe na rimwe ducika intege kandi cyendaga guhirima. Ariko nubwira Satani ngo Satani reka nkubwire, kora ibyo ukora nge sinzacika intege, nzakurwanya mpaka. Turaza kubirangiriza, reka dukomeze. Izo ntwaro ni izihe? Reka tuzirebe mu magambo makeya, tujye mu Befeso ibice bitandatu. Aho turahahora, ariko nubwo tuhahora ngo hari igihe Nyiramusambi yaganiriye n'igikeri, hanyuma yirata ku gikeri arayibwira ngo ariko gikeri ngo kuhora mu mazi ngo kuki uhora namaga, uhora mu mazi ntucamaga. Erega hari abantu bahora mu nsengero ariko ntibacike mu byaha, hari abantu bahora bumva inyigisho ariko ntibambare intwaro zabo. Jyewe nzabyemera ko twazibonye, nabonye twatangiye gukubita ibihome hasi, umusaruro tukawubonera mu rusengero rwuzuye abantu nk'uku. Hari ijambo umuvugabutumwa witwa Bonke yakundaga kuvuga ngo jyewe ngo ntabwo nzabona abantu banjye. N'umudage abadage baramubwiye ngo Bonke ngo kuki uvuga cyane, ngo reka ntabwo twapfuye amatwi ngo ujye uvuga buhoro. None bavuga mu cyongereza cyiza, aravuga ngo I can't see people perishing and purr like a cat, I'm going to roar like a lion. Ngo ntabwo nabona abantu banjye barimo kurimbuka, ngo njye mvuga buhoro nk'ipusi, ngo ngomba gutontoma nk'intare. Hanyuma kongera ngo because I want to depopulate hell and populate heaven, ngo kuko ndashaka kuvidura umuriro utazima ngo nkabatuza mu ijuru. Haleluya. Nkunda bene izo nyigisho zintera kuraje. Aho hari izindi sanga bakubwira ngo ariko ngo ujye uvuga buhoro, jya ucisha make, jya ugerageza we gushyiramo ibintu by'imbaraga cyane. Oya, nta muntu ujya ku rugamba ngo agende avugiriza, agenda ari serious. Intwaro zacu zitari nk'iz'abantu ariko zifite imbaraga zo kubita hasi ibihome. Tuzajya tuzigarukaho kugeza igihe tuzabona abantu bazi kuzitwara neza. Buriya abasirikare jyewe hari icyo mbakundira, abasirikare bahora mu myitozo, bagafata imbunda bazi kuzirashisha, ariko bagasubira kwiga kuki muhora murasa. Ibi bahora barasa nyine kuko bagomba kwimenyereza imbunda zabo, ntibazacogure ngo batakaze agility, batakaze ubuhanga. Naho twebwe izacu turazibika tugategereza ko intambara izaba tukabona kuzifata. Nta gihugu gitoza abasirikare
iyo urugamba rwatangiye gitoza abasirikare nta ntambara ihari iyo nta ntambara ihari nibwo bakora imyitozo iyi ntambara yaje bajya kurwana kandi twebwe urugamba rwacu ruhoraho nimuhaguruke rero tujye kurwana twambara intwaro zacu ariko noneho nubwo twakererewe nimwimenyereze kuzitwara reka nzibabwire mu Befeso gatandatu ntabwo nzikurikiranye nk'uko zikurikiranye muri kino gice reka mbanze nzisome gusa kuva ku murongo wa 13 kugeza kwa 18 nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza kandi kigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo ariko mushoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro mwakira agakiza kab'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana musengesha umwuka iteka ryose mu buryo bwo gusenga no kwinginga kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira bera bose haleluya reka nzitondeke mpereye ku mutwe mbabwire n'uburyo zikora mu rugo iya mbere aravuga ngo mutware agakiza kab'ingofero uri ikintu cya mbere kizatuma urugo rukomera rukamera neza na assurance y'agakiza kandi agakiza nyagakiza ikibazo dufite abakristo benshi buzuye mu madini ariko badafite agakiza abo ngabo satana batwara nkuzunguza urufunguzo ku rutoki kuko agakiza ntabwo ari idini agakiza ni Yesu muri jyewe agakiza ni ukwakira Yesu muri jyewe nk'umucunguzi wanjye bivuga mu yandi magambo ngo nimenye nk'umunyabyaha ibyaha byanjye ndabiretse kandi twarabibonye ibyaha nibyo bisenye ngo iyo wakiriye agakiza ukakakira by'ukuri ubusambanyi buragenda ubuhemu buragenda ibyaha biba byagabanutse ni kuvuga ngo biragenda byose ari byo turi bubone bimwe byo muri kamere byo birakomeza bikaguma hafa ariko ibyaha wabivuyemo wakiriye Kristo nk'umucunguzi wawe ibyaha wabivuyemo wemeye kumwumvira nk'umwami wawe noneho hari ibyo utazakwa yagenda ntangarira aba Kristo kumva umuntu arakubwiye ngo nimo ndasengera gutandukana okay abarimo hano murimo gusengera divorce reka mbaruhure nimugende mu divorce kuko mubishaka ntuzanabisaba Imana kuko Imana yo ntibishaka yabivuze kera yarabyandikishije ibishyira muri Maraki ngo Johero divorce na Yesu abisubiramo ngo nanga gutandukana niko mu Kinyarwanda bavuga Yesu abisubiramo aravuga ngo icyatumye Mose abemerera ko muzajya mukora ibyo ngibyo nuko imitima yanyu yari inangiye nta muntu ukijwe ugira umutima unangiye nta muntu ukijijwe gusengera gutandukana afata intwaro ze akarwana n'umudayimoni akamwirukana ngo nimo ndasenga ngo Imana intandukanye n'umugabo urasengera iki ngo muyisaramu umwe yashakaga kurongora mushiki we ngo bazima mata ariko ikorwani yemera ko ndongora mushiki wanjye undati se amusomera amasurati yose arangije ajya kwa shehe ati shehe kuba uryo ni wa specialist b'ikorwani ati ikorwani yemera yuko ndongora mushiki wanjye undati asoma amasurati arangije agiye kwa mufuta arumubaza ati se wahuye na shehe undati wahuye na imamu undati ati genda urongore mushiki wawe ati se ikorwani irabyemera toya ntibyemera ariko urabishaka kandi urabishaka cyane so nawe ubishaka cyane igenda ubikora ariko Imana ntabwo ibyemera ntuzanabisengere ahubwo uzasengere ko bitabwa twara agakiza nk'ingofero kuko agakiza niko gahindura imitekerereze yacu hanyuma twihute mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza gukiranuka kugenda icyuma gikingira igituza mu gituza niho wakubwira ngo mu mutima wawe uba ufitemo gukiranuka uzi kugenda Pawulo yaravuga ngo twebwe ubwo tugenda umutima wacu utaducira urubanza ngo turatinyuka kugenda ufite assurance jyewe ndi umugabo ndagenda cyane ariko hari ikintu kimwe nshobora gutangaho Imana w'umugabo jyewe mfite gukiranuka niyo najya mu gihugu batanzi nkahurira n'abantu batanzi sinshobora gusambana suko mba nabuze amafaranga nuko ngomba gukiranuka point ajya ngenda umutima wanjye ntacyo ndega umuntu ushaka kuba ku rugo ni wawe ushobora kuvuga ngo ndatanga Imana aho umugabo yuko umutima wanjye ntacyo ndega mwambare gukiranuka icyuma gikingira igituza intwaro ya gatatu mukenyera ukuri umukandara ukomeza biriya byose ni ukuri kugendera mu kuri ibyo ukora bikaba ari ukuri ukabivuga bikaba ari ukuri ibintu by'utunyanga byo gucabiranya byo guca hirya byo guca inyuma byo kuzenguruka oya mwambara ukuri
umukandara. Intwaro ya kane ngo mutware kwizera nk'ingabo, niko muzakinga imyambi yakumuriro turaswa na wa mubi. Umuntu wese ufite kwizera niko mbabwira, ahubwo iyi ntwaro niyo mukwiriye gufata. Abafite ibibazo bagomba gusenya ibihome. Kwizera, umva ukuntu bibiri kuvuga ni byiza cyane. Ndabwo ngo kwizera ni ukumenya ibyo wizera, sibyo? Ni ukumenya ibyo wiringizwa. Mu Baheburayo bavuga neza cyane, ni ukumenya udashidikanya yuko ukabanza ukabimenya neza kandi udashidikanya ko bizaba. Haleluya. Ukavuga ngo mva ibi bintu nubwo ntabibona, nubwo ntarimo kubona umugabo wanjye yahindutse, nubwo ntarimo kubona umugabo wanjye ameze neza, ariko hari ikintu kimwe nzi, mfite kwizera yuko one day, umunsi umwe, kiriya gihome kizahiriwe. Kwizera niyo ngabo ituma dukubita hasi ibihome byose. Mutware kwizera nk'ingabo. Amen. Mutware kwizera nk'ingabo. Satani azaturasa, ariko n'ikizadufasha gukomeza urugamba ni ukumenya tudashidikanya ibyo twizera kandi ntidushidikanye ko bizaba. Haleluya. Hanyuma noneho ibyo numara kubifata akatubwira ngo mutware inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Haleluya. Kugenda ugahagarara ukavuga ngo mva rero Satani, ngiye kukubwira, ngiye kugusomera. Icya mbere ndakubwira ko ku musaraba Yesu yakunesheje. Icya kabiri ndakubwira yuko urubanza rwawe rwarangije gucibwa, ugomba kujya mu muriro. Icya gatatu ndakubwira ko umwami wacu yaduhaye ubutwari bwo kugukandagira n'inzoka na skorupiyo. Icya gatatu yatubwiye ko nituzakwiruka nuzagenda. None mpagaze mu byo nizezwa n'umwami wacu, ndagutegetse ni munanga no kugenda. Ngiye kubanza gusobanura ko buri intyoza mu magambo ntabwo Imana ikeneye ubutyoza. Nicyo kisha abakristo twarababeshye. Sinjye mbabwira umwana najyaga ngi wabo aho ngaho kwa mama wo mu mwuka, yari afite akana k'agahungu kari gatoya icyo gihe, kari gafite nk'imyaka nk'itandatu, karasengaga avuga ngo Mana, ngo aba bakozi bawe, aba bantu bawe, nuko kaba kakavuga aba bantu bawe kahumirije, aba bantu bawe bagenza urugendo rurerure kandi urugendo rurushya amaguru, urugendo rwanduza ibirenge. None mwami Imana ubeze ubatunganye, kandi mwami Imana ibyaha baba bakoze ubite mu nyanja yo kwibagirwa. Kana kaneraga kompleksi byaho bishyire mu nyanja yo kwibagirwa, nkibaza aho iherereye. Nari nzi aho za Mediterane ziherereye na za Osea Indiyeni. Inyanja yo kwibagirwa yibahagana yo kuwuye mugabane. Bantu bazi kuvuga amagambo nyine, Mana tugiye kugenda mu cyuma kitagira amaso ntikigira n'amatwi, cyaremwe n'umwana w'umuntu ntabwo kigira ubwenge. Imana yubaye ko imodoka itagira ubwenge, ntabwo ikeneye iyo retorike. Wowe genda uyibwire uti Mana mfite ikibazo, ndarushye, ndananiwe, ndagowe, ntabara. Yibwire mu buryo bworoheje, suka umutima wawe imbere y'Imana, hanyuma nugera imbere ya Satani umere nka yambeba, uhindura ururimi imbere y'Imana ujye usuka amaganya imbere ya Satani uze wambaye kuraje. Ngo imbeba yari ifite ibyana byayo, ipusi irayirukankana, ibwira ibyana ati mwebwe mwihute mujye hirya y'ikinga ku nguni, ihindura ururimi iti wowo, iti wowo, irazamura ivuga cyane, pusi ishinga amaferi irahindukira irirukanka. Mbe bwira abana tujye umenya guhindura ururimi igihe ari ngombwa. Nawe nugera kuri Satani ujye umenya guhindura ururimi igihe ari ngombwa. Nubwira Satani ujye umucyaha, umubwire uti Satani ntabwo ndi wa wundi utera ubwoba nsohokera mu rugo mvira mu bintu, sohoka ndakubwiye ntabwo nzakwihanganira. Nugera imbere y'Imana ubwire uti ariko rero Mana nubwo nabwiraga Satani kuriya, mu mutima nahindaga umushitsi, ariko ujye uba ku ruhande rwanjye. Haleluya. Intwaro zacu zambare neza, twambarire urugamba. Kuko Pawulo abwira abantu ngo basengeshe umwuka mu buryo bwo gusenga, kuko niduhagarara neza twambaye ziriya ntwaro, ikizavamo tukagendera mu mbuto z'umwuka. Izi ndazigarukaho ni nazo ndangirijeho, hanyuma dusenge. Mu Bagalatiya gatanu umva, umuntu ushaka kugaragara yambaye neza ziriya ntwaro rero ntabwo wazambara, ntabwo ari abonetse bose bazambara. Hari umutima ugomba kuba ufite kugira ngo ushobore kuzirwanisha. Mu Bagalatiya gatanu Pawulo aravuga ngo ejo twabonye imbuto za kamere, aravuga ngo imbuto z'umwuka ni urukundo,
n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana. Reka mbereke umuntu ushaka kuzanesha Satani mu rugo rwe. Reka burya hari utuntu dusigaye twaraje muri no minsi, ntabwo twica imibu ariko tuyitera ibicurane. Hari utuntu bashyira mu nzu imibu ikarwara ibicurane ikibwiriza ikagenda. Rero hari ibintu nawe urema mu rugo rwawe Satani akarwara ibicurane. Izi mbuto z'umwuka ntabwo Satani ajya amenya ukuntu arwana nazo. Iyo umuntu aje akagukora mu bwonko kwese sheri byakugendekeye bite ko mbona uvuga nabi, ukera imbuto y'urukundo ukamukunda avuga nabi, hanyuma wabona arimo kugushotora cyane ukera imbuto y'amahoro wowe ugatuza kandi udacecetse. Ariko ko ndewe uvuga nabi byagenze bite, wambwiye icyo ushaka nka kigo? Niba ushonje wavuze nka kugaburira, niba ufite inyota wavuze nka guha icyuma, byagenze bite? Buriya rero ikintu cyitwa Pawulo aravuga ngo imbuto z'umwuka ni urukundo n'amahoro n'ibyishimo. Iyo rero uwo ni wo mwuka dushyira mu rugo Satani akabura aho aca. Kuko buriya kugira ngo uzere urukundo wera amahoro n'ibyishimo uzabyihinga mutu. Ndenda kubasaba ikintu kimwe. Iki gice buri muntu wese ushaka gusana urugo rwe akarugira rwiza, iki gice ugisoma ujye ugisoma buri gitondo, nurangiza ugisengereho, nubyuka mu gitondo uvuge ngo Mana ndabyutse, mbabarira unyemerere, ureme muri jyewe umutima w'urukundo, ureme muri jyewe umutima w'ibyishimo, ureme muri jyewe umutima w'amahoro. Kuko nugenda nibyo bintu bitatu uzaba very agreeable, uzaba umuntu mwiza utabaho. Iyo ni atmosphere turema, iyo waremye atmosphere mu rugo, noneho muri relation ugirana n'abandi. Aravuga ngo muri izo mbuto ngo nukwihangana. Wicare wihangane, bagukandagira mano, wimenyereze. Reka burya na entraînement. Bagukandagira mano uvuye ngo Satani, wamubeshye ngo nkandagira mano, ngiye kukwereka uko kurwanya. Ndera imbuto yo kwihangana. Ndera imbuto yo kwihangana, ndakwihoreye ndera imbuto yo kwihangana kandi sindi butera amahane. Ngiye kwera imbuto yo kwihangana kuko nzarwana kugeza ku ndundu. Nurangiza wongereho iyindi mbuto yitwa kindness, kugira neza. Ariko urumva ukuntu azitondeka. Wihanganye, umuntu yaje gukora mu bwonko urangije ubuse ntushonje nkuzanira ibyo urya. Kindness, kugira neza, ingeso nziza, goodness, kugwa neza. Umva ibyo bintu nubiba muri wowe kagira humility, ariko itari ya yindi yamucecekeje. Oya, humility iri intentional. Erega ushobora kuba ufite imbaraga. Buriya nicyo nkundira abantu biga karate. Ari abahungu twabanaga kuri universite baba karate, harimo umwami bamaze kugera kure, nibo bantu karume babagaho, kaza bakamuvegetaho kifata gutya kuko azi imbaraga afite muri we. Twebwe rero iyo umaze kumenya imbaraga ziri muri wowe, ushobora kwafodinga kuba hambo ugacisha make ukavuga ngo ke ntabwo uri burunkure muri gahunda yanjye, ndagucira bugufi waba umugabo waba umugore. Kuko buriya ibi ngibi turamutse tubyimenyereje, ukamenya kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, kugwa neza, noneho warangiza mu mikorere yawe ukagira gukiranuka no kwirinda. Ibi rwose umva buri gitondo mujye mubyuka mubisome. Ari umugabo rero buriya reka mvuge ku bagabo hanyuma ndashoje. Buriya abagabo twebwe ziriya mbuto nitwe zigora cyane kuzera, ziratugora. Uzi kugira ngo uzabwire umugabo ngo niyere kugwa neza, humility, narangira yere kugira neza n'ingeso nziza, so agendere muri kindness, muri gentleness, muri goodness, abagabo biratugora. Ni nk'iyo ntwaye imodoka, buriya hari zone zingora kuzigendamo muri mirongo ine, kubunda amaraso yanjye arihuta. Ariko ubu narabyize, nabiboneye amayeri ko haje ibyuma bifata. Ariko birya byuma umuntu wabishyizeho muzamushimire, ibyuma babishyize muri 60, hari aho nanjye ntigishobora kumfata ko ntibinsaba kumanura cyane. Ariko ubundi kugendera muri 30 na 40 yababa we mbega igihano. Niyo mpamvu rero abagabo ziriya mbuto z'umwuka kuzigendera mu birabagora. Ariko niba ushaka kurwanira urugo rwawe tangira kuzitoza. Ariko mbwire cyane cyane abo bajene batararongora ngo barongorwe, nimuzitoze hakiri kare, uzarugeremo uzi uko bigenda. Ngiye ngo jyewe rero atmosphere nzarema mu rugo rwanjye na atmosphere y'urukundo
ni ikirere cyuzuyemo ibyishimo, ni ikirere cyuzuyemo amahoro. Mu mibanire yanjye n'umugabo n'umugore cyangwa n'abandi, nzagira kwihangana, nzagira ingeso nziza, nzagira kugwa neza, nzagira kugira neza. Hanyuma mu myitwarire yanjye nzagira ikintu cyitwa kwirinda no gukiranuka. Ibyo nubikora rwose, guaranteed, uzaba uhagaze neza. Satani ntazabona aho yinjirira, uzamukubita ashoberwe. Kandi rero kambabwire, hari ikintu nabonye birakora. Njye mpora mbibwira abantu mwabwira nti nyamara birakora, hari aho nabonye bikora. Gusa rimwe na rimwe iyo Satani abonye byatangiye gukora, uzi ikiba nyiramama wawe cyangwa nyiramesiyo wawe, mesiyo wawe, se mama wawe, se data, niko bavuga. Erega ntibavuga bavuga, nanjye mujye munkosora. Nyiramama wawe iyo afite imyuka ikomeye, icya mbere akora bivamo, akavuga ati ahantu sinkishoboye kuhaba uko kwihangana, buriya ufite icyo guhisha. Ariko cyane cyane bikunze gukorwa na ba se data. Uyu mugore usigaye acecetse, agomba kuba afite icyo ajunditse. Reka da, uzamubwira uti nta kindi njunditse, nuzuye umwuka, ushyireho akadomo, hanyuma usenge, ndarangije. Umva, nitwubaka kuri Kristo, akaba umucunguzi n'umwami w'ubuzima bwacu, akaba umucunguzi n'umwami w'ingo zacu, nitwambara ziriya ntwaro zose tumaze kubona, nitwemera kuyoborwa n'umwuka, tukera ziriya mbuto, muhaguruke turwanye Satani, kuko tuzaba duhagaze neza, tuzarwanira ingo zacu kandi tuzanesha. None mwambwira mwiteguye kubikora? Reka nanyirize kuri iyi nkuru. Umugabo witwa Churchill yari premier ministre w'Abongereza mu ntambara ya kabiri y'isi. Noneho hari diskuru ye yavuze, nakundaga cyane, nari nayifashe no mu mutwe, sinshaka kubibabwira mu mutwe, ariko yaravuze ngo abakuru b'ingabo z'Abadage ngo babwiye umutware wabo ngo bazafata Ubwongereza babunige nkuniga inkoko. Ngo murabizi Ubwongereza burya buteye nk'inkoko, bugera hejuru hatoya no hasi hanini. Ngo baramubwiye ngo bariye ngo tuzabaniga nkuniga inkoko. Ngo ariko ndenda kubabwira ikintu kimwe, ngo tuzabereka ko niba turi n'inkoko, ngo turi inkoko y'ubundi bwoko. Ngo kandi ngo tuzamurwaniriza mu kirere, tuzamurwaniriza ku butaka, tuzamurwaniriza mu mazi, ngo kandi tuzamunesha. Muzitegereze, muzabona kenshi iyi ntuza ya Churchill yabaga igize gutya, ngo tuzamurwaniriza mu kirere, tumurwanirize ku butaka, tumurwanirize mu mazi, kandi tuzamunesha. Namwe reka mbabwire, ni mwambare Kristo, muhagarare Kristo, muri Kristo, mwinjire muri Kristo neza, mwubake ku rutare, mwambare intwaro z'umwuka, nimurangiza mugendere mu mbuto z'umwuka, tuzamurwanya kandi tuzamutsinda. Muhaguruke turwanirire ingo zacu, muhaguruke dusenge Imana. Duhurure ngo twitabe tujye mu ntambara, mbe kwicara ku mazi ki Satani akiriho, dorari mbera hagaze we n'abadayimoni, twiringiye umucunguzi ko yamunesheje. Kwizera Kristo, kwizera Kristo, nibyo bidushoboza kunesha iby'isi. Ntabwo tuje kuririmba, reka dusenge. Reka buri muntu wese uri hano, ushobora kubuza urugo rurimo gusenyuka, niba uri uyu mugoroba rusengere. Ariko niba ari urwawe, vuga ngo Mana, uyu mugoroba mfashe icyemezo, ngiye guhangana n'imyuka insenyera urugo, ngiye kuyicyaha, ngiye kuyisenga, gusenga nyirukana. Oya, ntabwo ari kuvuga ngo ngiye gusenga. Hindura amasengesho, hindura imvugo nka ya mbere, uvuge ngo umva ubu noneho ngiye guhindura iriya pusi yatwirukankanye, iratwirukankana turahunga, tuyibeshya yuko duhunze, ariko ubu mpinduye imvugo, ngiye kuvuga iyindi mvugo, ngiye kubwira Satani ngo ubu noneho ndategetse mu butware Yesu yaduhaye, kuko yarakunesheje, yakwivuze hejuru kubw'umusaraba, ndagutegetse mvuba. Hindura imisengere, hindura imitekerereze, hindura imyumvire, hindura imibereho, hanyuma dukubite Satani, turwanirire ingo zacu kandi tuzamunesha mu izina rya Yesu. Turagushimye Mwami Mana yacu, uyu mugoroba duhagaze mu izina ry'ingo zose, izimeze neza turazisengeye Mwami Mana yacu, ngo abazirimo ubahe kubaka ingo zabo ku rutare,
ubahe gukomeza kugendera muri wowe bambaye intwaro zabo kandi biteguye kurwana na Satani. Nehemiya yabwiye abantu ngo bambare intwaro zabo ngo kandi ngo abanzi babo ngo bamenye ko imigambi yawe yatahuwe ngo baribwiriza bareka intambara. Turasengera izo ngo zubatse neza, ukomeze uzubake neza, ibyo Satani yapangaga byose imigambi ye ivanweho. Kandi mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo dusengeye ingo zirimo kugenda nabi, izo Satani yamaze kujegeza, twifatanije n'abazirimo mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo. Turabwira Satani, turabwira abadayimoni be, turabwira abafite ubutware be ngo va kuri izo ngo zirekure mu izina rya Yesu. Turavuga amahoro kuri izo ngo, turavuga umutekano, turavuga urukundo, turavuga ho kumvikana, turavuga ho kugaruka mu murongo mu izina rya Yesu. Kandi turasengera abantu bazirimo ngo uyu mugoroba ntibave hano badatwaye intwaro zabo, uyu mugoroba ntibave hano badahinduye imisengere yabo, uyu mugoroba ntibave hano badahinduye imitekerereze yabo. Abendaga kubivamo, abari biyemeje gusenya, abari biyemeje kudivorusa, turabasengeye bahindurira imigambi, ubateremo imbaraga zo kuvuga ngo ntituzatsindwa, ahubwo uru rugamba tuzarurwana, nibiba ngombwa tuzarumaremo imyaka, ariko amaherezo tuzarutsinda. Tuzarwanya Satani mu gitondo, tumurwanye ku manywa, tumurwanirize mu rugo, tumurwanirize mu kazi, tumurwanirize mu mafaranga, tumurwanirize mu cyumba, tumurwanirize mu gikoni, kugeza igihe azasohoka mu ngo zacu. Mana, andika ayo magambo ku mitima yabo, basohoke hano bagiye kurwana urugamba, kandi hazabonekemo ubuhamya bw'abarwanye bakanesha, bw'abarwanye bagatsinda. Manura imbaraga z'umwuka wawe wera, uyu mugoroba ndasengera abantu bose, kuko Mwami Imana, Satani atangira guhinda umushitsi, iyo abonye abantu bafite imbaraga z'umwuka, iyo abonye abantu bari muri anointing, bafite amavuta y'umwuka. Manura amavuta y'umwuka ku bantu bose bari hano, kugira ngo nibava hano, Satani nababona, atangire guhinda umushitsi. Reka imbaraga zawe zikorere muri twe Mana, utwambike imbaraga, uduhe ubutwari, uduhe ubushobozi, dushobore gukubita hasi ibihome byose, dushobore kubohoza aho Satani atwaza ubutware bwe. Wumve gusenga dusengeye ahangaha, komeza ubane natwe. Iki cyumweru kibi cyo kutwungura, iki cyumweru kibi cyo kutwambika imbaraga, iki cyumweru kibi cyo kuduha icyerekezo, iki cyumweru kibi cyo guhindura amateka y'ingo nyinshi. Izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwoko bwawe bunezerwe, ko ni mu izina ryawe dusabye Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.